sabiri n'itanu gusa umbwiye ari wowe narinzi ko nshobora gusiga hano mu gihe ntarukandeberera ari wowe mukuruza ubwenge utinyuka ukora ibyo bashyira bize ko yabana se wembwira ukeneye angahe nangahe ukeneye musohoke nta kindi kintu cyo kuvugana no imbabazi zararangiye nazindi imbabazi mfite musohoke angaha taxi nabirenze mwana none se icyambere cyo ndo umusore sibyo kandi ndakuze ako mwana nawe simbize nimara bashaka kubadara kuko nakagombye kuba ari guterura ibyuma ndumva nta sibyo ahubwo kare ese mwicaye ahangaha iyo mujya mu nzu mwana ahangaha nta birenze mwana sira ibyo biri kubarya bwije abantu n'akayaga kaba gakeneye ese neza se ese tipe yakugurishije hano hanze wa musaya ikibazo twigere sanzwe njyana heza uvuye hari muri jura ifashe ukuboko akamugendeza ubu kwakira rwose ibyo birakureba mwana ese nkamujyana mu nzu njyana hese gusa turanga kugira ngo ibyo birakureba iki byanda mu bikureba bitakureba gusiga ikibazo cyawe ni icyo ngicyo uri papa gigi ikibazo ni uko uteye urukundo jugunya aho ujya wibuka uno mukobwa icyo ari cyo kuri njye mwana igiki ako filiya mwana ndihora ashaka kudusebera ahangawe nasabye ashaka ko dusebera ashaka ko dusebera uraza tujye mu nzira atajya come on ariko mwagire ko ibyo bintu byose kwanza mwana sinabwo wari icyari ku mwana kuko wawe guterura utwuma ariko tuba twakomeje wese wagiye udutera wowe wagiye udutera umunsi wo dutera ubona abandi ro kigenze nuko icyo nashaka banza bamubwira iki se guhera n'umunsi sizere no kubona umukozi baramukoye bose waramukoye rero utaramukoye usanga naramukoye ariko ntabizi barya ari kibana ntabizi sizere ko ikinyarwanda cy'umuco tugire mu rwego ibi ni ibikinono uhave ibyo ni ibiki muri gupfiki nta soni musigaye murwana muri abavandimwe mwarasaze zitangiyeho no mu dipepsi isigaye amenyera byata akumenyera gute muri gupfiki muri gupfiki turi gupfiki njye nifitiye umukunzi ndari haramuzi uriya mukobwa mbonye wicara nanjye ari umukunzi kuva ryari ndetse n'umukunzi wanyu mwese agiye nawe wowe nawe imbere ni abakunda mwese kundana mwese uriya wicara haramuzi turaziranye ntabwo tuzira mubyiyorere muze tugende tumusange
ariko nimumbwire abantu b'abasore nkamwe uburyo mwifata mugapfa umukobwa umwana w'umukobwa ungana gutya Zose ni David ahubwo se Yibye aba yanzonze kuri kubinyegekaho kuki bitaba ikibazo wowe Zose si wowe bitangira mwese muri mu mafuti nta n'umwe ushobora kugira ubwenge nibura ngo abe yaba mukuru areke ahugura undi murifata mukarwana mupfa umukobwa ahubwo se ugira ngo nta n'ibintu byatangira rimwe nuko nsanze bicaye hanze ahubwo ati bite ko wakiri umushyitsi hanze kandi ubizi neza ko hano mu rugo bari mwagiye ahubwo subiye umukobwa sungana murashaka gufungwa Fabi mwabuze ibindi bintu byo gukora ku buryo mwirirwa mupfa umukobwa ariko ntabwo bisobanura nose ntabwo byabaje gukundana n'umuntu abantu mungana gutya iyi niyo mishinga murimo yo kurwanira umukobwa hanyuma se David karo byose nyirabayazana se undi mukobwa we nkubaze ubundi ukunda nde muri aba ngaba ko bose bambwira ko uri umukunzi wabo uri umukunzi wa babiri reka mbareke gusigaye amaze byane n'ubu sense bose bwo wasubije iki nawe rero cyakora birababaje kwirirwa niruka mpiga nzi ko ngo turi kumwe muri abavandimwe mukirirwa mukora ibintu nk'ibi by'ubugoryi Sita David n'udusubite sanga twicaye hariya agatanya gufata amaboko mu tugende mu nzu uko twahageze wari ukuze ya mwese muri mu mafuti ntabwo mwakabaye mukora ibintu nk'ibimungana gutya imyaka mufite ntabwo ari iyo gukora ibintu uriya mwana w'umukobwa ni munangana muramuruta ariko afite imyaka y'ubukure ariko ntabwo mwakabaye mumurwanira murwanira gute se hasi ubundi gira kandi ngo nsanze mwafatanye rega njyewe ikibazo si icyo ngicyo uyu nguyu nandi njyewe umufasha akabona amubwira noneho urata ndi kubona nta mpuhwe yakugiriye njye ko yatuziranye njye mugiriye impuhwe ngwino twigire mu nzu uyu nguyu aba aratangira ararwana we yaseka kuri kuvuga nabi hari zo yamusabye njyewe ikibazo nakubazaga waramukoye none se wowe igisubizo cyari ukurwana kandi ari bitangiye none ntabwo ushaka kubona azanye imirwano ukaba mukuru nibura ukavuga iturwane kamuhera niba ubitangiye nese ugaye kumutangiye se nta nyine yangushyira ntabwo bikwiye ibintu muri gukora rwose nabonye nta muwakiremo nk'umuvandimwe yavuga ati reka ntabwo bishoboka urumva ntabwo namuhereza rwose murakabije nawe sinzi yakakina cyari gusa ubwo bwaho wongera uvuge ngo disipurine ntuyibona ariko nawe wakabaye nibura ugira ikindi kintu umurusha nimba nsanze mwafatanye muri kurwana nyine wowe murushije iki murushije kumukoma nyine kuko nanjye yankumye ubwo icyo nicyo umurushije manguhe ubwo ni umushinga manguhe urimo inyungu uzatubyarira inyungu birababaje kabisa imyaka mufite n'ibintu muri kwirirwamo ntabwo bihura mwisubireho njye ngiye gusubira mu kazi ariko bino bintu simbisange mwiyeranje nsange byarangiye sawa ciao umukobwa we Tuvye telefone anasizana ntabyo nzariye barabikiriza ese ubundi nshaka tubanze tuvuganye ndi wowe kubajije gukunda nde nkahita mbona uhise wirukanka muri iyo usubije iki nawe mba mubona izo niwe mwamba David kandi nawe arabizi izo kabiri David nyamba nyine mpamvu nansi kubikubwira nansi kubivugira nyine hariya David nyine harakoze mfite ko amafaranga akahe kabazo se mani ku ishuri ni ibisazi angahe se ukeneye angahe se basi uribuze kuyabona se wembwira ukeneye angahe nangahe ukeneye David nyine ndagukunda ariko nyine amafaranga nyine
ubundi wowe ko bavuze ngo hagati yanjye na Fabien ngo ninde ukunda ugahita wirukanka uri bukemuye iki? Ako David nawe waje nabi. Nyine twa twicaye byaranze. Ako njye nabisiko njye nakunda Fabien pe. Simukunda ari nka gatoya. Niyo mpamvu gera ari mugiriye impuhwe. Nese ko David negamati nawe. Jewe kumubwira pe. Njye twa twicaye turimo turaganira bisanzwe. Gusa ko nyine nshaka no kumukura amafaranga mwana mfite ikibazo cy'amafaranga. Mfite ikibazo cy'amafaranga ukeneye amafaranga. David urabiswa mukunda. Izo kabiri zawe rero. Kabiri zawe natangiye kugukemanga sundi wanegera kwicara na kurenza byihorere banza umbwire ukeneye angahe se naje kwicara ahubwo wowe waza ukanyicara iruhande ukanjoyininga bari ngeze kukujoyininga ukeneye amafaranga ibambwira nyine si basi watse kurakara basi ntabwo narakaye nyine mbwira bebe ukeneye amafaranga ngahe basi mbawe bikiri kurakara ndi ntabwo narakaye mbwira 25 nyine 25 gusa yes 25 nyine tsigato ndashaka ayo nyine gusa yes Yes. Sabiri nitanu gusa mbi. Yes. Aruzi. Nabizo ako ubundi buranga. Ese umva David man ndetse tfanda ku biryo so byihutisha. Sibe ntabwo kwiba. Nicyo gutumva ko. Ki bashaka. Thanks. Nyine kanjende seriously Ntari ako bashije kaka cyane ntabwo mbaka merci thanks kubeka mubwiye sibyo yayo mbana ari kumva neza tu yise akora koneje bundi ibintu wankoreye sinakoze imbere ya sister kwe sacho navuze ahubwo wari ukwiye kugira icyo uvuga shibibi wajirika kurakara wajirika oya kurakara ese subiswa nkunda haya nose ngo tubwira abantu bose hanyuma se ku buryo bakobaza imbere y'umuvana nko ukunda nde ntunamuvuye wase akoreswa nkunda harangiye narasebye umwana nta n'ikintu twavuga basa sorry Shafite mukatuza yezu haya zanisorazo mwana filosofie gute asumbe bibasireka ibintu byiwe twenjoying asumbe ko cyo katemere neza gatoya ubundi ko kiwatinze kiwatinze nabanje kubura imodoka njana naye saa 7 kujya saa 9 umuhanda harimo ambutiyaje nyinshi cyane sure kuba natinze asigaza no kwishaka dusatsi twiza kisasa ariko shafite ubwanwa bwiza ntabwo birusha ubwiza bwawe none yogushesheje isa bari y'amatiku yawe ariko yumva mvuga n'ibyo mwese akubona kuki waje wikwije ipantaro ese ujyana mbaritse cyangwa n'akajipo mwana
Shaka byandije kuzana nambaye nyine. Nyine nukureba. Aya bati kibero. Nise. Umbishikiza. Ako nyashaka kubwira. Kijyanye n'iki? Basuze ko nyumusabira. Twaterwa n'ibyo ari byo. So is this? Nyine musange kwa amafaranga menshi cyane nyine yanganiza kwiba. Amafaranga. Mfite ibibazo byinshi cyane. Tumeze bite se? Nyabizi kwishyura inzu. Hanyuma se nubwo ejo bundi we yamajije. Ibyo ndi nicyo mpfana n'isuku cyumbaza amafaranga mba nashyize ibintu nagiye kuyakoresha imana bikubwiye. Ko ntabwo amafaranga yose naguhaye yaba ashinze kano kanya. Icyo ngewe nicyo mpfana. Ushaka ngahe se ubundi? Okay, ndashaka 5,000. Yego. 5,000. Se ni menshi? N'amafaranga yose ufite? Ejo bundi naguhaye angahe? Nyakintu byo nakimuzaga ariye. 5,000. Ciao happy. Babe, basi kukura kasije. Please, babe. Ibyo bintu rero bapfuye bingora. Basi kamubwira. Sibyo. Basi ni. Nonsense. Ikibazo se? Si bisanzwe. Ariko 2,500 y'iki gihe ejo naguhaye turubosa n'ushaka 2,500. Hari kimwe ariko nakubwiye ko mama afite ikibazo. Batuzavuganisha. Kandi nashakaga uyu munsi. Aya. Bebe wanyumvishije. Ejo. Basi kamubwira. Basi tujya mu cyumba. Ariko tuzabikemuraje. Bebe wanyumvishije. Basi nako ntacyo. Niba atari ejo byibure. Bebe nakwitaho njyewe. Unyitaho gute baranshujuguje ari? Bebe kana akantu kabaye karanga koroshye nagajana. Nako kantu rero ngiye nakagize seriye. Ese 5,000 ntabwo ari amafaranga menshi cyane. Nabise ko ufite amafaranga menshi cyane babiri. Ariko rero se bavunga. Okay, nakumbwiye. Ese basi urankunda? Cyatari. Nese ko cyumfata gutya. Ubutese. Okay, tuzapanga umunsi wo kwibwira mu rugo. Nyine na famille yose ihari. Ako basi nabone byangu byari ngombwa ko tuvuga kiragiye. Okay. No. Kaya tuzabikemuraje. Basi wije mbisabye. Basi wanyumvishije. So gira ko gukomeza ubuzima. Ejo. Sibyo. Nese kutabyumva. Basi wanyumvishije. Ndukuri ko Imana ifite ikibazo kinini gikomeye. Sundi kutari kunyije. Amafaranga. Nisiko cyimvuze amafaranga ukagenda. Nambara sibyo. Reka tuzayikemuraje. Ese wanyumvishije ko amafaranga nyakene. Umva byarantwe tubyiyoreye sibyo. Babe nyumva. Sure mukunda. Reka tuzabikora ibyo. Reka tuzabikora sibyo. Sure mukunda. Rero muri muranyongoza. Babe nyumva. Yes. Okay. Musa ntabwo uri gutaha ariko. Shaka ndara. Mama. Ushisi ko naraje. Nyine ndagukeneye. Basi ku munsi nza gutaha. Ku munsi nza gutaha. Maya. Nta kibazo. Ushaka kashi? Nyine nta kibazo sheri. Kumvikana. Ubushize naguhaye turuwase. Sibyo? Kikuguha noneho 400. Babe. Thanks. Let's have it. Aya 400. Zakumaza amezi 2. Okay, basi nzagerageza kumuga gusa. Serious? Amezi 2 se. Oya.
Nzere ko twumvikanye. Naturally. Ariko ikindi kintu Shashira amafaranga ariho mutagera pe. Okay, baby. aravuna. Okay. Umva rero mubwira. David ntunyura kubona muri ko. No, nzongera guhura nawe pe. Nzongera kutubona nanje. Uzabatwika. N'umusi n'umwe baby. Uranzi. Tera amafaranga yose nta kindi. Amanyarwanda ushobora guha $1 ubu ni amanyarwanda sibyo aruzuye banyakuye ahantu hakomeye cyane Yazanye yuzuye. ngo Yazanye yuzuye. ntabwo nyizeye Saba bitsabaze. Nakwirirwa mbara. hanyuma rero tugende mu cyumba Kana kanyeshere. asubiza Basi tugende. tugende rero tugende se ko mbona Fabi na murumuna wawe nta bindi bintu byinshi turavugana. Ndashaka amafaranga yari ari mu kabati k'igitanda 650. Mugira vuba vuba. Naringize ngo wenda ni nka 250 none 650. 250. uza wagiye yose rero. Okay, bivuze ngo ubwo uza 250 nanduza hari. Okay. Ayo mafaranga ndayashaka vuba vuba. Mbivuga Vuba cyane kuko nari ngiye no kuyatwara ntabwo ari ayanjye. Hari ibintu nari nayapangiye. ntabwo nakubwira hari yaki. Muyazane byihuse bityo nta mikino irimo nk'imwe yanyu mujya mushaka ibintu. Iyo ntirimo ntabwo ari imikino. Ndashaka amafaranga 650 nonaha mutanyicira gahunda. Turumvikana. Mbona uzahari nose kamuzabira 200 nanda futana. Ayo mafaranga ari henda ashaka. Amafaranga je ayo nzi nahita ngo 650. 250 niba uyazi rero uzi nandi. Cyangwa sha mutambwira ko mwaba mwarafashe amafaranga yanjye mukayaha kagakobwa. Aho mwamushaka kunkorogoshora birenze. Mwaba muri n'abasazi. Ahubwo we nyine afutana yagiye ntabisobanura. Amafaranga yanjye ari he? Nimwe tubana muri iyi nzu nta wundi mukozi dufitemo nta wundi muntu yinjiramo. Sinjya mfunga icyumba cyanjye. Nta wundi muntu wakuramo amafaranga mu kabati k'igitanda. Ayo mafaranga ndashaka nonaha. Shagira urere bamwe kuri sister. Ni itara rwose. Nayo 400 nyine naho ari ahazi. Warayafashe uyaha wa mukobwa. Wamuha 250 gusa. Ni izina ry'Imana. Mumuhamagare. Ndamushaka mumuhamagare mumpe tuvugane. Oya nayo araza kuvugana. Mumuhamagare vuba vuba tuvugane musheho parirere tuvugane. Muhamagara rwose pe cyane. Muhamagare. Niyo namuhaye. Ni ukuri pe. Tano iyo ndayera. Cyakoza mungeza. Amafaranga nirirwa mvunikira. 600. Tasinzira. Ari mwe nkorera. Musigaye muyafata mukajyana mu bakobwa. Mwana yanjye ndeze habi kabisa. Muhamagare vuba vuba.
Allo? Kaga? Sister bite? Sawa. Ndashaka kumenya amafaranga ba Fabien baguhaye kandi ndanayashaka aka kanya tuvugana. Ibihumbi amafaranga. Ngende sister wa ba Fabien. Hano amafaranga nyakangutse mu buhewe. Amafaranga yanjye nayabuze kandi bemeye ko ari we bayahaye ndayashaka. Urumva nshakeje? Uri kumva nshakeje? Urashyeje cyane rwose. Ntago nakurenganya. Igihe bazasaza bawe jina ngo binjyanye yewe. Nayo mafaranga yo kubifasha. Ayo mafaranga rero araboneka ku ngufu kandi. Bayambaza nande subundi bufanga iki nawe. Ariko nta mafaranga yanjye kandi basaza banjye baguhaye wari wayakoreye iki? Kuba barayamaye ntabwo bivuze yuko waje kongeraho inkesha barayamaye ntayafashe nagushimye koresheje. Sibyo nuko warayashaka kubimenya. Niba ari matarayi aho bayakuye hose ushaka kubamenyesha ko bayamba amafaranga ngewe. Ayo mafaranga rero ugomba kuyaba. Muri kumva? Muri kubyumva? Mubaze ngiye nemeye karabira meta. Nabo bari kumva, nabo bari kubyumva. Umva sister reka tuvugane tugendanemo ibintu neza. Ndashaka kumenya umubare w'amafaranga Devu yaguhaye ko nayanjye. Ukoze kunesha amafaranga yamaye zambaza ibindi byinshi yayama amafaranga. Ushaka ikindi ko yaguhaye angahe? Wamurije nimba muri kumwe uko yawaje yamaye. Ibyo rero birangaye. Ariko kumva nsubiza yaguhaye angahe? Nabivuga nazo amafaranga yamaye. Ubundi byo kumbaza n'iziki. Devu muri kumva? Wamuhaye amafaranga angahe? Turamuhaye 2,250. Baguhaye amafaranga 250 yonyine? Baguhaye angahe yose? Ayemsalaye, abakozi bose bijuje, turimo kandi uzarimo nga. Deviye uko bikubwiye marizika. Yego. Ngo wewe ni cyane magana. Yose hamwe nene ngo tuyitaro abugagare. Bivuze ngo yose hamwe baguhaye 650. Tayo, bikiri kana babashina kesheje. Nko kaze nagiye kugenda mu byo ngo tujye kubonana. Bivuze ngo na agakino wabakina. Cyakora ndumiwe kabisa. 650 warayabitse wayakoreye iki se bayaguhereye iki? Ay. Fata telefone yawe. Jishe gusa. Ubu buri munsi ndabyuka nkajya kwirirwa nirirwa nkora amanywa nijoro amafaranga nkorera mukajyana mu ndaya. Niho ngeze Fabien. Fabien urakabije none. 650 atari nayanjye murayaterura muyahereza karagakobwa. Wenda nje nta. Kandi nari nabiketse. Ako sister wenda nje nta miliyoni ariko se 400. Ibi byo birenze ubwenge bwanjye. Niko Fabien mu by'ukuri nawe mukuru nukureshya nubwo bwanwa. Ari wowe narinzi ko nshobora gusiga hano mu gihe ntarukandeberera ari wowe mukuru z'ubwenge. Utinyuka ukora ibyo bintu. Ungana utyo. Nta soni. Ese ubundi kutavuga kuva karucecetse nta kintu na kimwe ushaka kuvuga. Ahubwo wowe ushaka kuba warakoze n'ibirenze ahubwo kanze ndebe neza n'ibindi. Ibi nibyo menye hari n'ibindi. Kuki nta kintu ushaka kubivugaho? 400 ukayaterura ukayahereza umuntu utazi ngo ni sheri wawe. Sheri se sheri iki? Nta soni. Kuva ubu nonaha buri muntu wese afata icyitwa cye muri iyi nzu. Mumvira no sister ntabwo nyiri sister kuva uvuye umunota. Ntabwo nyiri simbiza aho mujya. I don't know. Muhaguruke mumvira vuba. Vuba nkahamagara inzego z'umutekano mumvira aha ngaha nuko mbabwiye.
Fabien, Dev, muhaguruke mumviranga. Simbashaka hano. No, simbashaka. No, nta kindi kintu cyakumva hejuru y'ibyo bintu. Muhaguruke mumviranga. Munsokeranga. Mwikomeza kunzamura isukari musokanga ntago mwumva simwe mbwira. Turajya Yesu. Ntago mbizi ibyo ntago mbizi igihe muhaguruke mumviranga. Mugire vuba. Nta kindi kintu ushaka kuvugana namwe nshaka kubabona mu bitugu musohoka. Musohoke nta kindi kintu cyo kuvugana. No! Imbabazi zararangiye. Nazindi imbabazi mfite musohoka angaha. Nta kindi kintu cyo kuvugana namwe mfite. Ibi bintu birarenze. Ibi birarenze. Ntabwo mfite nta mutima wo kwihanganira. No. Nzongera nkoremere A0 ariko ntavuga ngo ntunze. Ingegera mu nzu. Basaza banjye. Noneho ubu no kwitwa mushikiwabo biri kuntera isoni n'ikimwaro n'agahinda. No, mumvire mu nzu. Muramvira mu nzu ntabwo muhava. Muramvira hano muhava. Bintu ni bibiri. Ntabwo mbizi aho mujya. Ntabwo mbizi. Musange uwo nshuti yanyu. Musange uwo sheri wanyu. Si sheri se? Si sheri. Mugende murebe ko ari twagifite mudusangire tutarashira. Jishi gusa. Wabona muhagaze. Ako tubabariye.